hano na mwene data Pastor JB n'abari muri urusengero uyu munsi. Mana wowe wari ubizi ko bazabahari. Mana ufungure imitima yacu, ufungure ubwenge bwacu, kugira ngo niba urimo kumukoresha umuvugiramo ijambo ryawe Mana riduhe imbaraga, turyumve neza, turisobanukirwe kandi riduhindure, kugira ngo dukomeze kuba Mana abagukorera nyabo. Tugusabye mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Mwaramutseho neza. Haleluya. Nko mwabyumvishije nitwa John Bosco Kanyangoga, benshi bakunze kunyita JB. Ndi umushumba mu murimo w'Imana muri Zion Temple. Twabanye nabaje mu matano ya mu gitondo, nabonye basuhuza abantu ngo mwaramutseho, bavuga mu cyongereza ngo good morning. Ndababwira ni twebwe iwacu tukunze kuvuga ngo Yesu ashimwe cyangwa se praise the Lord. Ariko muri aya matano ya kabiri ho nabonye Yesu ashimwe bivugwa cyane. Reka rero nanjye mbohoke mbivuge Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Yesu ashimwe. Amen. Aho ni byiza, biramo imbaraga, ndumva ko twese dusa kuko muri Kristo turi bamwe mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze Mwendata George, Imana iguha umugisha kubw'isengesho ryiza unsengeye, kandi ndizera ko Imana iryumvishije ribuze kutugira neza ikatuganiriza. Nongeye gushimira mushumba Pastor Mutabazi wanumiye, niye wanumiye, mbonye ubutumwa bwe kandi kakubise umutima wanje. Ubu ni nko mubizi, kubakurikira amateka ya Gikristo, abaporoso twabita ko ari bakuru bacu, twebwe ababarizwa nyine muri za Zion. Murabizi muri za Zion abo bita abapentekote, ariko abatwita abapentekote abo ni abadukunda kandi bakatubaha, ariko ubundi abandi batwita ya madini y'inzaduka. Abo rero turi ba petit frère babangirika baba poroso. Nubango rero mu baporoso gutumira umuntu muri Zion akaza gasangira ijambo ry'Imana ni ibintu bidutera iteka kandi ni ibintu bikomeye cyane. Rero yarabimbwiye, numva ni ibintu biremereye cyane. Mbubwira umuyobozi wacu Gitwaza, namubwira ni uziko mbonye ubutumwa kujya gusangira ijambo ry'Imana muri Saint Etienne mu baporoso. Ati nibyo, ati nta kibazo rwose, muzagende mugire ibihe byiza. So naje rero mfite umugisha we, nawe Imana ihumugisha kandi namwe bahumugisha ko mwanumiye. Imana bagire neza. Ndashima n'ubuyobozi muri rusange, ubuyobozi bukuru na timu yose ya leadership hano mukorana, ndetse n'abakristo ba Saint Etienne. Imana ibahumugisha. Mureke rero dusenge tumva ijambo ry'Imana, tumva icyo Imana yateguriye uyu munsi. Tumva icyo Imana yateguriye uyu munsi. Nabivuze mu gitondo, buri twebwe dukunze kuvuga tuyifashe gutya mu binyemerere, niko twabigenza n'ubu ngubu. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Mariko igice cya 5. Ngira ngo abateranye mu ya kabiri mushobora kuza kuryoherwa kurusha abo mu ya mbere, kubera ko murabyumva namwe mu gitondo ntari umushyitsi cyane. Ubu ndimo kugenda amenyera ikirere cyahangaha. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Turacyari abana, twebwe nko nabivuze, mwebwe muri bakuru bacu, so tugira amarangamutima menshi. Uvuga amagambo 3 4 ukavuga haleluya, amen. Rimwe na rimwe twitera hejuru, ariko hano ndabizeza ko nanjye ngerageza kugenda mu mwuka umwe twese hamwe. Amen. Mariko igice cya 5, ni harehare ariko ntwasoma, ntabwo tongera gusoma handi. Mariko igice cya 5 umurongo wa 21 kugeza ku murongo wa 43.
haravuga ngo nuko Yesu agenda mu bwato asubira hakurya, abantu benshi bateranira aho ari iruhande rw'inyanja. Umwe mu batware b'isinagogi witwaga Yayiro araza, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye, aramwinginga cyane ati, agakobwa kanjye karenda gupfa, ndakwinginze uze ukarambikeho ibiganza byawe gakire kabeho. Aragenda nawe, abantu benshi baramukurikira bamubyiga. Hari abakora kuri Yesu, hari n'abamubyiga. 25. Nuko hari umugore wari mu mugongo wari ubimaranye imyaka 12, ababazwa n'abavuzi cyane, benshi bagerageza kumukiza, bamumarisha ibintu bye byose, abitangamo ingemu, ariko ntibagira icyo bamumarira, ahubwo arushaho kurwara. Ari igihe dushakisha ibisubizo mu isi tugatanga ibyacu byose, ariko kugira ngo ibibazo bikemuke ahubwo bikarushaho kuba bibi. 27. Yumvise ibya Yesu araza, aca mu bantu, amuturuka inyuma, akora ku mwenda we, kuko yari yibwiye ati, ninkora imyenda ye gusa ndakira. Urumva yari yibwiye, akora icyo yibwiye. Ese mu buzima bwacu tujya twibwira iki? Iyo tuca muri ubu buzima, iyo duciye mu bibazo, ese twibwira iki? Ese dukora iki? 29. Uwo mwanya isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago. Imana dukore ibitangaza turabimenya mu izina rya Yesu. 30. Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi bumugabanutsemo, ahindukira abyigana n'abantu, arababaza ati, ninde ukoze umwenda wanjye? Ngo twabivuze, hari ababyiga Yesu, hari n'abamukoraho. Iyo tumukozeho arabimenya, twagirana ubusabane. Abigishwa be baramusubiza bati, ese ye abantu barakubyiga nawe ukagira ngo ninde unkozeho? 32. Abaranganyamo amaso agira ngo abone umukozeho. Uwo mugore aratinya, ahinda umushyitsi kuko azi ikimubayeho. Araza, amwikubita imbere, amubwira iby'ukuri byose. Aramubwira ati, mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukijije, wigendere amahoro, ukire rwose icyago cyawe. Yesu afite imbaraga zo gukiza, ariko asubiza uyu mudamu ntabwo yamubwiye ngo imbaraga zanjye ziragukijije, aramubwiye ngo kwizera kwawe kuragukijije. Imagine ngo kwizera kwacu gufite imbaraga. Cyangwa se nubwo Yesu afite imbaraga, ariko kugira ngo tuzakire tugomba kuzana kwizera kwacu kugahura n'izo mbaraga ze, kugira ngo bidukorekere uko bikwiriye. 35. Akivugana nawe, haza abavuye kuri wa mutware w'isinagogi bati, wa mwana ko yapfuye, uracyaruhiriza iki umwigisha? Mubibuke ko uyu muyobozi w'isinagogi yaje kwa Yesu umwana arwaye. None Yesu aramwemera ko bajya mu rugo akamukiza, ariko bakiri mu nzira bahura n'umugore nawe wari ufite icyo cyago cyo kuva amaraso. Yesu atinda amukiza, hanyuma abantu baza kubwira wa mutware w'isinagogi ari kumwe na Yesu, batari bagera iwe kugira ngo Yesu akize wa mwana. Noneho barambwira ngo wa mwana wasize arwaye, wari watumye Yesu kwaza gukiza, yapfuye byarangiye. None reka kurusha umwigisha, byihorere tugende duhambe birangire. 36. Ariko Yesu ntiyabyitaho, abwira umutware w'isinagogi ati, witinya, izere gusa. Ntiyakundira undi muntu kujyana nawe. Abantu tujyana nabo tugomba kumenya ese ni bantu ki? Ni abaduca intege cyangwa ni abadusuzamo imbaraga? Ni abadusundika mu Mana cyangwa ni abadukura mu Mana? Tuza ngo ako se ibyo murimo ni ibiki? Ibyo kwizera Imana utabonesha amaso, ni gute wumva byaguha ubuzima bwiza? Ese abo ugenda nabo ni bantu ki, muganira iki? Ngo hari abo ugomba kugenda nabo, hari n'abo ugomba kutagenda nabo,
mu buzima bwawe. Ntiyakunda undi muntu kujyana nawe keretse Petero na Yakobo na Yohana mwene se wa Yakobo. Bageze mu muryango w'inzu y'umutware w'isinagogi, ahasanga urusaku rw'abarira n'ababoroga cyane. 39 nuko yinjiye arabaza ati, niki gitumye musakuza kandi murira? Umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Kuri wabona agapfuye, ariko Yesu kubera ko ari umuzuko, ko Yesu ko afite ubuzima kandi ubuzima buhoraho, bivuga ngo n'uwapfuye kuri we ni nkahasinziriye, kuko ni mu isekondi imwe akamubyutsa. Umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. 40 baramuseka cyane. Hano ushobora kwibaza, ni gute abantu barimo kurira baboroga mu gihe cy'isekonda bahise baseka? Bivuga ngo ibyinshi dukora muri isi, cyangwa se ibyinshi abantu bakora muri isi, hari igihe bitava mu mitima yabo. Hari igihe ufite ibibazo abantu bakaza ukibaza ko barimo kurira nawe, ariko rimwe na rimwe gushaka ngo bakwereke gusa yuko babaye, ariko ubundi bitabavamo. Naho ubundi nta kuntu wasobanura abantu barimo kuboroga barira, ako kanya bagahita baseka. Biratangaje. Kandi baseka Yesu umwana w'Imana. Kugeza n'ubu muri iyi si, turi mu isi, hari abantu bagiseka iby'Imana, abantu bagiseka Imana. Kera ahantu ugeze gukora, hari umwana w'umukobwa agahora anseka cyane, akavuga ati ariko se, ati ni gute umwana w'umusore ukiri mutoya wize, usobanutse, ufungutse mu mutwe, wizera Imana utazi? Nyamara ni twebwe abantu dufite ubwenge, dufite n'ubushobozi, kandi ushobora gukora byinshi, ariko hari aho tugira tukagira limite. Ni rero aho ngaho kuri iyo limite niho ngewe pastor ngakomeza kwizera Imana. Ndamubwira ni kwizera Imana si ubugwari, kwizera Imana si ukubura icyo gukora, kwizera Imana si ubuswa, ahubwo kwizera Imana ni ukongera ku byo mfite, ni ukongera kumenya ifite, kongera ku bushobozi mfite n'imbaraga mfite, noneho nkakira ikindi kiyongera ku byo mfite. Arandeba araseka cyane, ngo aba nabo baseka Yesu. Yari umwana w'umukobwa ukiri mutoya atarashaka. None igihe kigeze no nkamubwira ni niba ufite ibibazo wajya umbwira ngo usengere Imana ikora ibitangaza. Arambwira atoya, ati yo Mana yawe rwose ntabwo nyikeneye, nanwe nyeneye ko igira ikinkorera, kuko ni gute wizera ikintu kitaboneka kidafatika. None hashize iminsi, buriya muri iyi si nyine ubuzima n'ubuzima, aza kubona ngo bazubakana, igihe kigeze barimo gutegura ubukwe, tuza kubiganiraho. Arambwira ati ariko, ati jebe tuzi n'ibindi, ati ndimo gutekereza ukuntu ngiye kwinjira mu rushako, numva binteye ubwoba gatoya. Naha ni none ati ushobora kuzansengera kuri ya Mana yawe. Niyo ngo hari igihe bikomera, hari igihe bikomera ugatekereza kuri ya Mana. Ntabwo nta kibazo rwose, uratsego abantu b'Imana ntabwo wibuka ibya kera, ntabwo wibuka yabivuga ngo uri kugiye umbwira ko Imana yanjye nta kimaze. Oya, ntabwo ibyo byose nabitekereje, naramusengeye kandi bigenda neza, akora ubukwe. Rero bano bantu baramuseka, ngo baramuseka cyane, ariko nawe arabaheza bose, ajyana se w'umwana na nyina bari kumwe nawe, ajya aho uwo mwana ari, amufata ukuboko aramubwira ati tarisa kumi, bisobanurwa ngo gakobwa ndakubwira ni byuka. Muri iki gitondo hari ibintu bikubase, hari ibintu bikubije amahoro, hari ibintu biguteye ubwoba, ariko nimba wizera Imana, hari ijwi ry'Imana mukubwira ngo byuka, haguruka, va muri ubwo bwigunge, va muri ako gahinda, va muri uwo mubabaro, va muri uko kutizera, va muri uko kumva ko birangiye, haguruka. Nimba hari ibyo wakoze bikanga, ongera ubikore. Nimba hari nawe wabwiye nimba wakumve, ongera ubabwire. Nimba hari n'icyo wakoze n'igicemo, ongera igikore, haguruka mu izina rya Yesu. Haleluya, amen. Arambwira ngo gakobwa ndakubwira ni byuka. 42 uwo mwanya ako gakobwa karabyuka, karagenda, kuko kari kamaze imyaka 12 kavutse. Uwo mwanya barumirwa cyane. Ndakubwiza kuri iyo se yakoze ibitangaza, bashaka guseka ko wizera Yesu,
aho wigira, aho ukorera, akora ubucuruzi, aho utuye muri quartier, ako si yo mana yawe. Ariko ndakubwiza ukuri, imana yacu ni nziza, kandi hari igihe kigera igakora ibitangaza kugira ngo abantu bose bakuzengurutse bavuze ngo uno muntu iki kibazo yararimo, ibibazo yahuye nabyo ni imana gusa, si ubwenge bwe, si bene wabo, si abavandimwe be, si inshuti ze, si amashuri, iyi ni imana. Iyo baye gutyo rero ndababwiza ukuri, baratangara, barumirwa. So nibyo byabaye hano hantu, ngo abantu bose barumirwa. Yesu arabihanangiriza cyane ngo hatagira umuntu wese ubimenya, abategeka gufungurira ako kana. Amen, haleluya. Iri jambo njya kutwibutsa imbaraga zikomeye ziri muri Yesu, imbaraga zikomeye ziri muri Yesu. Umutwe w'ijambo tugomba gusangira uyu mwanya, cyangwa se nifuje ko dutahana, ni umutwe uvuga ngo kwakira imbaraga ziri muri Yesu Kristo. Mu gitondo mu materaniro yo mu Cyongereza twabyise embracing the power of Jesus Christ, kuko Yesu afite imbaraga. Kandi ijambo riratubwira mu Baheburayo igice cya 13:8 ngo uko yari ejo niko ari niko azahora. Ibyo bitubwira iki twebwe bari hano? Ngo iyi nkuru dusomye, ibyo Yesu yakoreye uyu mugore wari urwaye umugongo ava amaraso, ibyo Yesu yakoreye uyu muyobozi w'isinagogi Yayiro agakiza umwana we, uko yari ameze icyo gihe, imbaraga zari zimurimo, imuhwe, urukundo ibyari bimurimo. Tugende ku cyanditswe kiri mu Baheburayo igice cya 13:8 ko uko yari ari niko ari nako azahora. Ibyo bitubwira yuko uwo Yesu ko yari ameze icyo gihe, n'ubu iki gitondo niko ameze. Nidutaha no mu rugo niko ameze, nituryama nijoro niko ameze, mu rushako rutubuza amahoro niko ameze, mu bibazo duhura nabyo ku kazi niko ameze, mu byo duhura nabyo muri business niko ameze. Uwo Yesu rero ni amahitamo yacu. Ese turamujyaho nk'uko uyu mugore yamugiyeho, turamujyaho nk'uko Yayiro yamugiyeho, cyangwa turaza kumureba gusa twisekere nk'abisi? Amahitamo ni ayacu, kuko Yesu afite imbaraga. Aho kugira ngo izo mbaraga tuzakire, ni amahitamo yacu. Yesu afite imbaraga. Yesu biroroshye twebwe gusobanukirwa imbaraga ze kuko twamwizeye. Twizera ko ari umwana w'Imana, twizera ko ashobora byose, twizera ko ibyo Bibiliya imuvugaho ari byo. Ibyo biratworohera cyane. Impamvu mvuga no kubera iki, nuko hari abantu bashaka kugira ngo ubasobanurire Imana n'imbaraga za Yesu udakoresha Bibiliya. Ni ibintu bikomeye cyane, ni ikizamini gikomeye cyane. Kera nigeze gusura umukecuru ahantu tuye hariya nko kubona nko ku Murindi ugikabuga, ya kumusura noneho nsangayo umwe mu bana be yari afite umwana we w'umusirikare ufite rank yo hejuru cyane. Yicaye aho ngaho turagana nyine bisanzwe, haza abandi bana b'uwo mukecuru turaganira, bari banzi, ariko umwana we w'umusirikare ntago yaranze. None baramubwira ngo uyitwa Kanyangwa John Bosco, ni umukristo asengera muri Zayoni. Nyine baramubwira uwo ndiwe. Noneho arambwira ati se, ati ibyo by'Imana kwizera Yesu bimeze gute? Yageza kumisobanurira. None nabamusobanura nkabwa ni urabona biri tubwira gute? Andeba mu maso arambwira ati ushaka kumbwira Imana udakoresha Bibiliya, kuko ngiye sinizera Bibiliya. So none ngerageza gukoresha siyanse, gukoresha ubuzima busanzwe, nature, mbese byari bigoye cyane. Ndagerageza ko ntabwo byari byoroshye. Imana ivuze nuko iyo turi hano mu rusengero tuvuga Imana, tuvuga komera kwa Yesu, dukoresha ijambo ry'Imana, twebwe biratworohera kuko turabyizera. Haleluya. So rero ibyo tubonye hano reka bitwigisha uyu munsi, tuve hano tureba icyo bakoze kugira ngo bakire izo mbaraga ziri muri Yesu, natwe tuzakire mu izina rya Yesu, kuko twebwe biratora kumenya ko zihari. Uyu Yesu tuvuga arakomeye cyane. Uyu Yesu arakomeye cyane mu buryo n'abatari abakristo ntabwo bashobora kwirengagiza influence ye, cyangwa se uko yahinduye amateka y'isi nk'uko tuyizi ubu ngubu. Kuva Yesu avutse kugeza ubu,
isi yarahindutse, wamwemera utamwemera hari icyo yahinduye kuri iyi si. Amaze kuvuka ikintu cya mbere cyabaye, uko tubari ibihe, twagize ibihe byitwa ngo mbere ya Kristo na nyuma ya Kristo. Ibyo byabaye kubera Yesu. Uyu munsi tuvuga hari amadini akomeye cyane yubatse kubera Yesu. Uyu munsi hari abantu bafashijwe n'abagira neza, kubera ko abo bagira neza bumvaga bagomba gukora iyo neza kubera Yesu. Ijambo ry'Imana tubwira ngo umunsi yapfuye ari ku musaraba yabambwe n'ibisambo bibiri. Igisambo kimwe kiramwizera, cyabaye ubuzima bwose ari igisambo, ariko ku munsi wa nyuma ku musaraba kizera Yesu. Yesu agiha ubugingo buhoraho, Yesu ahindura ubuzima bwe. Hari abandi bari hasi bamureba gutya, bari bakoranye n'abandi kumushyira ku musaraba ngo bagabane imyenda ye. Ngo abo nabo yabagizeho influence. Hari iyo bakiriye kuri Yesu, umwe yabonye agakiza ku musaraba, abandi nabo babona ubutunzi bufatika bw'isi. Hari nawe Yesu aho ubutunzi agafasha akagira neza, amahitamo ni ayabo, kumuramya, kumukorera, kumwizera cyangwa se ntibamwizere. Mu gitondo ntabwo yabo twari kumwe ko ku itorero iwacu buri mwaka dukunze kugira urugendo byo bita Holy Land Tour muri Israel. Iyo hageze uratangara, ukabona ukuntu Yesu yatungishije igihugu kandi abenshi ntabwo bamwizera. Ariko ubucyarugendo bwabo ikinini ku ijana, igice kinini ku ijana cy'ubucyarugendo ni amateka bwa kuri Yesu. Biratangaje naho ugenda ukagera mu duce tumwe tw'Abarabu b'Abapalestina b'Abayisilamu batizera Yesu na gato, ariko ugasanga bafite za butike, bafite amastores, ibyo bagurisha ijana ku ijana byose ni ibya Yesu. Ni imisaraba, n'udushanyo twa Yesu, ni ibiki, ni imitako ivuga kuri Yesu, ni amaverise b'Abayisilamu. Ni ukuvuga ngo nubwo batamwemera arabatungishije. Uyu Yesu rero afite imbaraga. None twebwe twagira ubuntu tukamwizera, reka twakire izo mbaraga. Dushobora guhitamo kuzireba gusa, dushobora guhitamo kuzikoresha nka entertainment, dushobora kuzikoresha mu bundi buryo, ariko nanone dushobora kuzikoresha no mu buzima bwacu. Uyu Yesu bavuga, uyu Yesu wahinduye amateka y'isi, uyu Yesu utungisha n'abatamwizera, uyu Yesu utungisha n'abatamukunda, twebwe twamwizeye, twebwe twamukunze, reka twinjire ubwina, reka twinjire indani, twakire kuri izi mbaraga mu izina rya Yesu, zihindura ubuzima bwacu, zihindura abacu. Uyu mudamu yari afite ikibazo cyo kuva, ikibazo kitagaragara, ikibazo kidafatika, ariko muri we yari afite uburibwe, muri we yari afite agahinda. Mwibuke yuko iyi ndwara yari arwaye, kubaza amateka y'Abayuda, bene uyu munanwa yari yemerewe kujya ahantu, ntabwo yari yemerewe guterana, ntabwo yari yemerewe kujya mu isinagogi ngo asenge n'abandi. Yari afite ikibazo mu buryo navuga bwo mu mwuka, spiritually, yari afite ikibazo mu mubiri, physically, yari afite ikibazo cyo gusabana n'abandi, socially, kuko adashobora gusabana n'abandi aho bari, noneho n'amarangamutima, ko ibyo byose ndizere ko byamubabazaga mu marangamutima. Ngo yari afite ikibazo emotionally. Turavuga ngo Yesu kumukiza yamukijije ibyo byose. Natwe muri ubuzima dutuyemo biragoye gusanga umuntu wihaje ijana ku ijana. Ushobora kuba ufite ikibazo kiri emotional, ushobora kuba ikibazo kiri spiritual, ushobora kuba ufite ikibazo kiri material, ushobora kuba ufite ikibazo kiri physical. Ese ni gute wakwizera ugasenga Yesu, ukamwegera, ukajya kuri izo mbaraga ze zikagukemura ibyo bibazo mu izina rya Yesu? Uwo yari umugore, ariko nawe turabona Yayiro baratubwira ngo yari umuntu ukomeye, ko we bavuga n'amazina ye, bakavuga na titire ye, bakavuga n'ibyo yakoraga bitandukanye n'iby'umugore, kuko uyu mugore we ntabwo bamutindaho cyane. Ngira ngo twese turabizi muri societies dutuyemo, iyo umuntu nyine udakomeye ntabwo bagutindaho, baravuga ngo wa muntu nk'ahatagira izina. Ariko iyo umuntu akomeye
bavuga izina rye, bakavuga ibyakora, mbese bakamudetaya byose. So uyu Yayiro rero bavuze izina rye, bavuga ibyakora. We yarahangayikishijwe n'umwana we. Nuko natwe muri iyi minsi ushobora kuba uri umuntu ukomeye, ariko ugahangayikishwa n'abana bawe, ugahangayikishwa n'urubyaro rwawe. Ushobora kuba uri umuyobozi ukomeye, ariko ugahangayikishwa n'abarimo kuzamuka muri iyi minsi. Muri iyi minsi turi mu bihe bikomeye cyane. Muri iyi minsi turi mu bihe bya tekinoloji. Muri iyi minsi turi mu bihe abato batagishaka kumvira Imana, badashaka kumvira ababyeyi. Abo baraduhangayikishije. Ese nihe turebera igisubizo? Yego tubigishe tekinoloji, yego tubajyane mu mashuri meza. Ese hari igihe tujya tubwira Yesu tuti ibuka abana bacu b'imyaka 12 bararwaye, bafite ibibazo, batabare. Ese izi mbaraga za Yesu turazikoresha? Ese tuzihanga amaso? Imana bidufashemo. Uyu rero we yari umuntu ukomeye, yari afite ubushobozi, yari yubashwe, ariko aravuga ati kandebe Yesu. Ariko hari n'ikindi dushobora kwiyibutsa, ngo yari umuyobozi w'isinagogi. Nyango twese abasoma Bibiliya tuzi ibyo Yesu yahuye nabyo mu isinagogi. Umunsi yagiyemo akavuga ngo yasizwe n'Uwiteka kubohera imbohe, baravuze ngo wowe, baramupinga. Umunsi yagiye yagakiza umuntu wari waranyuze ukuboko, baramubwira ngo kuki ukora bino bintu ku isabato? Muraguzi ko ari igihe cyo kuruhuka, kuki wowe ukora ibi ngibi? Ngo nawe wita umwana w'Imana. Muri make ni nkaho batari bafitanye ubusabane, ni nkaho bamupingaga, igihe kimwe bashatse no kumwica. So no ngo rero kugira ngo Yayiro afate umwanzuro wo kuvuga ngo reka nje kwa Yesu nshaka igisubizo, hari ibintu bibiri bikomeye. Icyambere kwari kwitandukanya na systeme cyangwa se nabo bari kumwe, kugira ngo nibimubuze kwakira igitangaza cye. Ikindi harimo na risk. Urumva n'icyo umuntu yakwita elite. Hari umuntu aba ari muri the elite club, kagwa se nibambona nanjye nsenga iyo Mana, nanjye mvuga mu izina rya Yesu, ngo ngo kandi ngo nawe kweri, ngo nawe abitekerezaho, aragwa no, aragwa ati ngiye nizera Yesu, reka ngende ibyo bavuga babivuge. Baragenda ngo natwe iyo twakira izo mbaraga hari ibyo tugomba kurenga, nibiduhagarike nibidukurure hasi. Rero vuba turangiza cyangwa twongere dusubiremo iyi nkuru ijambo kurindi, dukoreshe iminota mike cyane, saa yacu agiye kugera, turebe icyo twakwigira kuri aba bantu, kugira ngo natwe izo mbaraga ziri muri Yesu, uwo Yesu dahinduka, natwe mu buzima bwacu, buri muntu ku giti cye, mu buzima bwe, mu byabamo, izo mbaraga zimugeraho mu izina rya Yesu. Ko izo mbaraga kugeza ibintu birahinduka. Izo mbaraga iyo zikugezeho by'ukuri, ibitangaza birakoreka, kuko Yesu akora ibitangaza. Mu Bakolosayo haravuga mu gice cya mbere kuva ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 20, ngo umwuzuro w'Imana uri muri Yesu, ngo Imana yishimiye gushira umwuzuro wayo wose muri Yesu Kristo. Haleluya! Ibyo biratangaje kuri twebwe bizera Yesu. Kugira ngo byumve neza n'uburemere bwabyo, nuko ukuntu babonaga Imana, cyangwa se uko bitaga Imana, uko Imana yerekanaga mu bwoko bwayo. Iyo dusomye mu isezerano rya kera, tubona ko ubwoko bw'Imana bwitaga Imana amazina bijyanye n'ibyo Imana yakoraga, bijyanye n'ukuntu Imana yigaragazaga mu bwoko bwayo. Imana igaragazaga nk'Imana ishobora byose, ikigaragaza nk'Imana isumba byose, ikabakora ibitangaza, ikigaragaza nk'Imana ikora ibitangaza, ikabakiza indwara, ikigaragaza nk'Imana ikiza indwara. Bari bazi ko ari Imana yaremye ijuru n'isi. Mu itangiriro cya mbere umurongo wa mbere, ko ari Imana yaremye ijuru n'isi. Bari bazi ko ari Imana itanga amahoro, bari bazi ko ari Imana ibarwanira abanzi, bari bayizi mu buryo butandukanye, bakayita amazina atandukanye. El Shaddai, Imana ishobora byose, God Almighty. Jehovah Shalom cyangwa Yehova Shalom, Imana itanga amahoro. Elohim, Imana y'ukuri, Imana y'ijuru n'isi. Eli Elion, Imana isumba byose. Jehovah Rapha, Imana ikiza. Bahitaga ayo mazina yose, amazina atandukanye.
noneho yakuvuga ngo umwuzuro w'Imana cyangwa se Imana yahisemo ko umwuzuro wayo uba muri Yesu. Nuvuga ngo ibyo byose bitaga Imana, ibyo byose Imana yigaragazaga mu bwoko bwayo ibakora ibitangaza, ibyo byose byari muri Yesu. Haleluya. Nuvuga ngo muri Yesu harimo gukira, muri Yesu harimo amahoro, muri Yesu harimo ibitangaza bifatika, muri Yesu harimo Imana isumba byose, muri Yesu hari Imana y'ukuri yaremye ijuru n'isi, muri Yesu hari Imana itanga amahoro, muri Yesu hari byose. Haleluya, amen. Nuvuga ngo rero kuza muri Yesu ni ukuza kwakira ibyo byose. Noneho Yesu nawe amaze guhabwa ibyo byose, aravuga ngo nzubaka itorero ryanjye, amarembo y'ikuzimu ntabwo azarinyeganyeza. Arangije ngo izo mbaraga zose, ngo umwuzuro wose wa Yesu Kristo uri mu itorero rya Kristo. Abantu b'Imana, itorero rirakomeye. Ubwo tubona hano turakomeye, uvuga ngo turakomeye. Haleluya. Turakomeye mu izina rya Yesu. Iyo usomye mu Befeso igice cya mbere kuva ku murongo wa 15 kugeza ku murongo wa 20, haravuga ngo itorero n'umubiri wa Kristo, Kristo akaba umutwe w'itorero, ngo kandi ngo muri iryo torero ngo harimo umwuzuro wose wa Yesu Kristo. Turavuga ngo rero muri Kristo, niba muri Kristo harimo umwuzuro w'Imana kandi itorero rikaba umwuzuro wa Kristo, turavuga ngo iyo tuje hano, iyo tuje mu itorero, tuba tuje ahantu hari umwuzuro wa Kristo, hari umwuzuro w'Imana, ahari byose kugira ngo ibitangaza bikoreke mu buzima bwacu, ubuzima bwacu buhinduke, bumerwe neza, twakira iby'Imana idufitiye. Imana idufashe tumenye iryo banga mu izina rya Yesu. Rero hano niho twabonye ngo nuko Yesu duhere ku murongo wa 21, tongeye twacemo turangize kino cyanditswe. Ngo nuko Yesu aragenda mu bwato asubira hakurya, abantu benshi bateranaho ari iruhande rw'inyanja. Umwe mu batware b'isinagogi witwaga Yayiro araza, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye. Urumva uyu muntu twasobanuye ukuntu yari akomeye, yari muri elite club, yarazwi, yari afite ibyubahiro, ariko ngo araza yitura imbere y'ibirenge bya Yesu. Nivuga ngo natwe niba dushaka kwakira izo mbaraga z'Imana, tugomba kuza kuri Yesu ana kindi kintu twambaye, ana bindi bintu by'amakabyo by'ibyubahiro tukabishyira hasi, tugaca bugufi imbere ya Yesu Kristo n'imitima yacu yose, ngo Yesu ni wowe dushaka igisubizo, dutabare. Yego dufite ubumenyi, yego twarize, yego turakomeye hano hanze, yego twarakoze, dufite ubutunzi, ariko none tugeze ahantu tugukeneye. Yesu dutabare. Ngo amwikubita ku birenge, aramwinginga cyane ati, agakobwa kanjye karenda gupfa, ndakwinginze uze ukarambikaho ibiganza byawe gakire kabeho. Kugira ngo twakirize imbaraga za Yesu, tugomba guca bugufi kandi twizera yuko Yesu afite ubushobozi. Ibyo bizadufasha. 24, Yesu ntabwo yabitinzeho kuvuga ngo ngo nawe w'isinagogi uraje ujye ubona ibintu oya. Yesu kubera yuzuye urukundo, yuzuye Imana n'urukundo, ngo aragenda ajyana nawe, abantu benshi baramukurikira bamubyiga. Tukabyiga Yesu, tuza for purpose, menye uti ndaje, nimba ari ukuririmbira Yesu, nimba ari ukumva ijambo, nimba ari ugusenga, nimba ikintu cyose dukoze mu itorero turi imbere ya Yesu, tuzajya tubikora biva mu mitima yacu, bitaba ibintu byo kumubyiga gusa. Kuyo tumubyize ntacyo tumukuraho, ariko iyo duconnectinze nawe by'ukuri, tukamukoraho, tugakora ku mutima we, twakira imbaraga ze. 25, nuko hariho umugore wari mu mugongo, wari ubumaranye imyaka 12, ababazwa n'abavuzi cyane benshi, bagerageza kumukiza, bamumarisha ibintu bye byose, abitangamo ingemu, ariko ntibagira icyo bamumarira, ahubwo arushaho kurwara. Yumvise ibya Yesu, araza aca mu bantu, amuturuka inyuma, akora ku mwenda we, kuko yari yibwiye ati, ninkora imyenda ye gusa ndakira. Ikindi kintu kidufasha kwakira imbaraga muri Yesu
ni ukugambirira mu mitima yacu. Ngo rero agambiriye, hari imbaraga iyo ugambiriye kuko guti niyemeje ngiye gukora kino kintu kubera ko nyizeye. Kuko iyo wiyemeje uba mu cyongereza byita desperate, uba desperate kandi iyo wabaye desperate uba unstoppable. Nta muntu ushaka kuguhagarika iyo wiyemeje muri wowe, ari nta muntu ugusunika, ari nta muntu ubikwingingira. Ikindi iyo wiyemeje ukora ibintu bikomeye cyane. Urabona nk'uyu mugore ntabwo yatinze byo kuvuga ngo ariko ubundi ikibazo mfite sinakabaye njya mu bantu, ikibazo mfite sinakabaye njya ahantu hari abantu bakomeye, sinakabaye njya ahantu hari Yesu. Ariko yavuze ati kuko niyemeje kandi nzi neza ko ariho amakiro yanjye ndabikora tu ikiba kibe. Haleluya. Ruvuga ngo natwe rero tugomba kugera hano hantu hari guti ndarambiwe n'ibi bibazo ndimo. Isi hari aho nakoze ubushobozi bw'isi n'abantu bugera, reka noneho nongeraho Imana, ariko mbikore niyemeje bimvuyemo mu izina rya Yesu. 31 abigishwa be baramusubiza bati ese ye 29 uwo mwanya isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago. Haleluya. Cyo cyo nkundira Yesu, iyo wamwizeye ugafata risk, ibyo byose ukabishyira hasi, ugashaka bugufi ukamukoraho, agakora igitangaza, akora igitangaza kandi gifatika. Ngo aramukora igitangaza, isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago. 30 Yesu nawe yumvamo ko ubushobozi umugabanutsemo, ahindukira abyigana n'abantu arabaza ati ninde ukoze ku mwenda wanjye. Tuzajya dukora kuri Yesu nawe ahari kabisa yumve ko tumukozeho mu izina rya Yesu. Haleluya. 31 abigishwa be baramusubiza bati ese ye abantu barakubyiga nawe ukagira ngo ninde ugukozeho. Biratangaje ukuntu natwe tukijijwe tubana naye igihe kirekire, ariko imikorere ye n'ubumana bwe hari igihe natwe biturenga. Ruvuga ngo aba nabo hari aho byageze birabarenga, ngo bumvaga ko ibyo arimo bitumvikana. We aranga toya ati sukumbyiga tubirenze kumbyiga, kuko yarabizi ibibaye. Ngo abaranganyama amaso agira ngo abone umukozeho. Uwo mugore aratinya ahinda umushitsi kuko azi ikimubayeho, araza amwikubita imbere amubwira iby'ukuri byose. Shaka ahantu muhasurinye ko hari ahantu gato tugiye kuhavugaho kubijyanye na Yayiro. Ngo amubwira iby'ukuri byose. Niyo ngo yamubwiye inkuru. Ngo ngo yamubwiye inkuru, amubwira ukuntu yabayeho imyaka 12, ibibazo yahuye nabyo, ukuntu bamuhaye akato, ukuntu atakijyaga gusenga ko atemere kwinjira aho abandi basengera, ukuntu yatanze ibye byose abaganga ariko nibagira icyo bamumarira. Amuhizo nkuru zose. Ariko mwibuke bari mu rugendo kujya gukiza umukobwa wa Yayiro. Icyo gihe ushaka kwibaza Yayiro yarameze ate? Ushaka kwibaza Yayiro mu mutima we yarameze ate? Katurebe 34 aramubwira ati mwana wanje kwizera kwawe kuragukijije, wigendere amahoro ukire rwose icyago cyawe. Okay, dosi birangiye neza mu izina rya Yesu kandi mu buryo bw'icyubahiro. Noneho dukomeje na wa muyobozi w'isinagogi Yayiro. Ngo akivugana nawe haza abavuye kuri wa mutwara w'isinagogi bati wa mwana ko yapfuye uracyaruhiriza iki umwigisha? Shaka kwibaza Yayiro ni umuntu ukomeye. Yayiro ari muri elite club. Yayiro arubashwe, aragiye abwira Yesu ngo bajye gukiza umukobwa we. Baragiye bari mu nzira, umuntu utazwi, umuntu udafite adresi, utavugwa n'izina, arabinterruptinga. Yesu ni mwiza cyane. Yesu ni mwiza cyane kuko iyo agiye kudukora ibitangaza twego bari mu isi na bya classes, twese adufata kimwe, twese adushira kuri level imwe, agakemura ikibazo cyacu. Nuvuga ngo iyo bari wa muntu ukora ngo akenshi twebwe dukora tukagira VIP treatment, VIP, ubu numva ngo hari na VVIP. Ariko Yesu we kandi igitangaje Yayiro niwe waje mbere. Baragenda ariko Yesu yemera ko umudamu amwinterruptinga. Bamaranye igihe
arakize, amubwiye inkuru uko byagenze byose, bakomeje urugendo. Ariko ikintu gitangaje, Yayo ntabwo yacitse intege. Ntuza se ko uyu muntu cyarimo gutinda kuri ibi ngibi, ntabwo yacitse intege. Bivuga ngo natwe iyo turimo gushaka imbaraga za Yesu, ntabwo tugomba gucika intege. Tugomba kwihangana, tukihangana tubona Imana ikora abandi bitangaza, twebwe dutegereje. Wenda twaranabatanze mu gakiza, wenda tunasenga kubarusha, ariko tukihangana tugategereza. Iyo tujyana n'Imana habamo ibintu byo gutegereza. Ijambo ry'Imana ngo hahirwa abategereza Uwiteka. So yarategereje yizeye kandi atuje. Ariko no mu kwa gutegereza hazamo ikindi kibazo. Wa mwana bagiye gukiza haza inkuru ngo noneho yanapfuye. Kandi abazanye inkuru baza ari babandi bamuca intege. Bamuca intege nandwo banavuze ngo wenda gerageza urebe niba hari ikindi cyakoreka. Oya, bavuze ngo uramuruhiriza iki? Ariko urebe n'ukuntu bamwise umwigisha. Muri make bya bintu twavuze ko mbakora ijambo ry'Imana avuga ngo Imana yahisemo ko umuzuro wayo wose uba muri Kristo. Nuvuga ngo kurema, gukora ibitangaza, gukiza, iby'Imana byose ikora byari muri Kristo. Ariko ababo ntabwo bari bazi uwo Yesu. Bo bamunaga ngo mwigisha nk'abandi. Niyo mpamvu bavuze ngo wa mwana ko yapfuye uracyaruhiriza iki umwigisha? Ariko Yesu wacu arenze kutwigisha gusa. Yesu Kristo wacu hejuru yo kutwigisha akora n'ibitangaza Imana ikora. Afite ubushobozi bwo kutubohora, afite ubushobozi bwo kudukora bya bindi no mu mutwe wacu tudashobora gusobanukirwa. Numenye impamvu byabaye, numenye uko yabikoze. Handi imbo twebwe acu turirimba ngo Mana ngo sinzi ukuntu bigenza, sinzi n'ukuntu bikora, ariko icyo nzi nuko unyitaho kandi ukangirira neza kandi ukankora ibikomeye. Haleluya. Noneho bamaze kumbwira gutyo ku murongo wa 36 ngo ariko Yesu. Bivuga ngo ariko Yesu. Haleluya. Yesu ntabwo atekereza nkatwe, Yesu ntabwo avuga nkatwe, Yesu ntabwo akora nkatwe. Yesu ni Yesu, n'umwana w'Imana. Ngo ariko Yesu ntiyabyitaho, abwira umutware w'isinagoge ati witinya, izere gusa. Ako Yesu ni mwiza. Yesu agira urukundo, Yesu arahumuriza. Ama ngo witinya. Kandi biratangaje kubona umuntu ukomeye muri iyi si. Uyu muntu yarakomeye ariko yageze ahantu aratinya. Yesu arambwira ngo witinya. Yesu arambwira ngo witinya. Mu gitondo twari kumwe n'abaririmbyi, hari indirimbo twaririmbye yitwa ngo Mighty to Save. Ariko hari aho ivuga ngo buri wese akeneye Yesu. Everyone needs compassion, a love that never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. Nuzarebe hano hanze ukabona abantu bakomeye, ukabona abantu bakize, ukabona abantu bafite amamodoka akomeye cyane meza, ukabona abantu bafite private jets, ukabona abantu abayobozi mu bushorishori, ukibaza yuko badakeneye Imana. Barayikeneye. Kuko bira bintu byose hari aho bigarukira, hari ibyo bibaha, ariko hejuru yabyo hari igihe nabo bagira ubwoba nkawe, hari igihe nabo batumutwe nkawe, hari igihe nabo bibacyanga nkawe. Aho rero niho tuba dukeneye Imana. Ngo twese muri iyi si, twese, every life in a lifetime needs God. Every life in a lifetime needs God. Nuvuga ngo buri buzima muri ibihe tubaho keneye Imana. Imana yo iba hanze y'igihe. Imana yaremye igihe ariko ntabwo igengwa n'ibihe kandi ntabwo iba mu gihe. Yo iba muri eternity. Ariko nyuma y'abantu kwigomeka ku Mana igihe cya Adamu, Imana yavuze ngo reka mbanze ngukure muri eternity gatoya ujye mu gihe runaka. Noneho mu gihe gikwiriye nzaza n'umucunguza gucungure, noneho nkwigarurire. Noneho igihe cyose tuba tumuri icyo gihe cya kindi Imana yashizeho, dukeneye Imana. Ibyo twakora byose muri iyi si, aho twagera hose muri iyi si, dukeneye Imana, dukeneye Yesu. Haleluya. Ngo uyu muntu nubwo yarakomeye,
yari akeneye umuhumuriza, yari akeneye Yesu kumubwira ngo witinya. Haleluya, amen. Noneho hano ngo ariko Yesu ntiyabyitaho, abwira umutware w'isinagogi ati witinya, izere gusa. Ntiyakunda undi muntu kujyana nawe keretse Petero na Yakobo na Yohana mwene se wa Yakobo. Ahitamo abajyana nabo kugira ngo bagire kwizera kumwe, ntagire umuntu bavangira, ntagire n'umubwira ibindi. 38 bageze mu muryango w'inzu y'umutware w'isinagogi, ahasanga urusaku rw'abarira n'ababoroga cyane. Nuko yinjiye arabaza ati niki gitumye musakuza kandi murira? Umwana ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Murumva kugira ngo bajye kugera hano kuri urugendo, murabona ukuntu Yayiro yabyitwayemo. Yakomeje guca bugufi, yakomeje gutegereza, kandi Yesu amubwiye ngo witinya, nawe ntiyavuga ati no, ati umwami wose byarangiye, ati nabura gute gutinya. Yaramwizeye. Ngo natwe icyo bidusaba kugira ngo izo mbaraga tuzigire, tuzizere. Hari igihe usengera ikintu, hari igihe utegereza ikintu, ukabona nubwo usenga, nubwo wizeye, nubwo usoma ijambo ry'Imana ukabona birahabanya n'ibyo wizeye, ariko mu byo bufatika ukabona nta kintu kirimo guhinduka. Ni nkaho ibyahi birwaye noneho byapfuye, ukumva wabivamo, ukumva wabireka. Abakristo bamwe icyo gihe nubwo telefone pasta akambwa y'abana pasta ngewe y'abana nako akwizera mutwigisha I am discouraged, mbivuyemo ndabyihoreye, nakundi nipfire tubirangire. Ariko Yayiro nago yacitse intege, yakomeje kwizera, arahumurizwa, agumana na Yesu. Baragenda, bageze mu cyumba nibwo Yesu yababwiye ngo ntabwo apfuye, arasinziriye. Kandi Yesu utanga ubugingo avuze ibyo biba birangiye, nta gitangaza kiba gikoretse. We nimba bivuze ko asinziriye, niba ngo Yesu ashaka kuba ati wowe ibyo wita ko byapfuye, umva ko amahirwe yarangiye completely, bitagishobotse, byarangiye. Hari amahirwe yanyuma. Ushobora kwizera Imana igakora ibitangaza. Ushobora gusubira ugakora cya kintu, this time kigacamo. Ushobora gusubira kwandika rwa rwandiko, none wawe ndakakwemerera. Ushobora gusubira kongera ugakomanga rwa rugi, this time rugafunguka. Kuko bidapfuye ari ugusinzira gusa, bikeneye kubikangura mu izina rya Yesu. Haleluya. Ku murongo wa 4 tugiye kurangiza, ngo baramuseka cyane. Aha niho nyine abisi babera abisi, abariraga mu kanya bahita baseka. Hari igihe wibaza, hari ibyo numvishije ngo rimwe na rimwe bajya bakomubiriyo, wenda abanabo nibo bari bameze gutya. Kuko hari ukuntu tabisobanura ni gute umuntu yabarira mu gihe cyisa konda akabarasetse. Ngo keretse nawe nabo ngira ngo bari babakodesheje kugira ngo barire tu. Bajya bavuga ngo Herode nyango mujya mukurikira. Herode ntabwo yarafite amateka meza, mu gihe cy'Abayuda yari umuyobozi ubakandamiza cyane, ubagira nabi. Baravuga ngo bagwa yuko ngo igihe yapfuye bajya kumuhamba, ngo byabaye ngombwa ko hari abandi bantu benshi bica, abandi barabazana bafosinga kurira. Noneho haba uruvangiterane, aho bakoresha imbaraga nyinshi kugira ngo barire, n'abandi bakoreye ibindi bibi kugira ngo nabo barire. Bose bararira kugira ngo byitire ko barira, kubera ko Herode yapfuye, kandi badashaka kugira ngo Herode bitavugwa yuko yapfuye ntihagire urira. So aba bantu rero hari igihe amarira y'abantu utamenya uruvange rwabo. Abantu barimo kurira ko mu kanya gatoya baraturika baraseka. Baseka Yesu nibyo yavuze. Hano hanze hari abaduseka, hari abaseka n'ibya Yesu, ariko ibyo byose ntabwo bigomba kuduca intege. Ngo baramuseka cyane, ngo arabaheza bose, ajyana se w'umwana na nyina n'abari kumwe nawe, ajyaho uwo mwana ari. 41 bagiye gukora igitangaza. Ngo nubwo bamusetse ntibyamuciye intege, nubwo basetse yawe ntabwo yacitse intege. Barakomeje bagera ahantu kuri 41, ngo amufata ukuboko arambwira ati Tarisa 10, bisobanurwa ngo Gakobwa ndakubwira ni byuka. Muri igitondo Yesu atubwira ngo byuka mu mbaraga zanjye. Guhita muri twebwe nimba turi byemere tugahaguruka. 42 uwo mwanya aho Gakobwa karabyuka karagenda, kuko kari kamaze imyaka 12 kavutse. Uwo mwanya barumirwa cyane, Imana ikoze ibitangaza, abantu barumirwa. Ngo Yesu arabihanangiriza cyane ngo hatagira umuntu wese uwemenya, abategeka gufungurira ako kana. Amen.
Imana ibahe umugisha, twizere Imana kandi twakira imbaraga z'Imana yashize muri Yesu Kristo dusanga mu itorero ryayo ariyo church cyangwa se itorero ko tubyita mu Kinyarwanda. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Amen. Kadukomere Imana amashyi, dushima Imana.